Erling Braut Haaland yavukiye Leeds mu mwaka w'2000 tariki 21 z'ukwezi kwa karindwi. Se yakinaga mu ikipe ya Leeds United. Erling Haaland yimukiye mu Bwongereza hashize imyaka 7 nyuma yo gukora ibishoboka byose ngo azamure mu ntera ikipe ya Club Brain. Nyuma y'imyaka 3 gusa Erling Braut Haaland avutse. Erling Haaland yavuye mu mupira w'amaguru ku myaka 30 gusa. Nyuma yo kugira ibibazo by'imvune yatewe no kuvunwa na Roy Keane, yagize ibibazo bikomeye cyane mu ivi ry'iburyo. Roy Keane ni we washyize iherezo kuri kariyeri ya Erling Haaland. Erling Haaland yahisemo gusubira muri Norvège mu muryango we. Erling Haaland yasubiye iwabo muri Norvège asubira mu buzima busanzwe, gusa akajya ahora ashishikariza umuhungu we gukunda siporo akazakurikiza inzira ye. Bidatinze ahise ajyana umuhungu we Erling Braut Haaland mu ikipe y'abato ya Club Brugge. Umutoza watozaga Club Brugge Bernstein yahise ashimishwa n'ikipe ye nshya ikora cyane. Bernstein yabwiye Gora ati, nabonye Erling Braut Haaland bwa mbere afite imyaka 3 ubwo yinjiraga mu mahugurwa yo mu rugo hamwe n'itsinda rimaze umwaka umwe. Ibintu bibiri bya mbere yakozeho byatumye agera ku ntego ze. Icya mbere, yari mwiza cyane kuva mu gihe cya mbere nubwo atigeze akina muri club. Ati yatangiye gukina mu itsinda rye ry'umwaka atariko kubera ko yari mwiza cyane twahise tumuzamura tumushyira mu batarengeje imyaka 6. Ati umwaka w'2005 ikipe yubatse ikibuga cy'umupira w'amaguru cyari gitwikiriye ndetse kirimo n'ibyatsi cyahoraga gifungura muri weekend gusa. Erling Braut Haaland hamwe n'abandi bagera kuri 20 bahoraga bahurira muri weekend kuri iki kibuga bagakina amasaha menshi. Ati yari mutoya cyane kurenza abo bahanganye. Ati nubwo abo bari bahanganye bari barebare kumurusha ntibyamubuzaga gutsinda ibitego. Ati mu gihe yari afite imyaka 11 kugeza kuri 12 twari tumaze kumenya yuko azagera kure. Ati icyo gihe twari tumaze kumenya ko afite icyo bisaba kugira ngo umukinnyi abe mpuzamahanga mu rubyiruko. Erling Braut Haaland yumvise uburyohe bwa mbere bw'umupira w'amaguru mu gihe yakinaga mu ikipe mpuzamahanga y'abatarengeje imyaka 15 wo muri Norvège mu gihe cya shampiyona ya 2015-2016, aho yashimishije benshi mu ikipe ya Club Brugge yatsinze ibitego 18 mu mikino 14 hamwe na Norvège. Inzira ye yanyuze kuri Gunnar Haaland wahoze akinana na se muri Leeds mu mpera za 90. Hale yakunze Erling Braut Haaland cyane uburyo yatsindagamo ibitego, ariko nanone agira impungenge ku mubiri we kushobora kumubuza kugera hejuru cyane. Hale yabwiye ikinyamakuru Gola ati, ubwa mbere mbona Erling Braut Haaland akina umupira w'amaguru yari afite imyaka 15. Ati icyo gihe yari muto cyane. Ati kandi n'uburyo bw'imikurire ye ntago bwari bumeze neza. Ati nta gushidikanya yari umukinnyi mwiza watsinze ibitego byinshi. Ati ariko ntago yari indashyikirwa. Ati umubiri we no guhuza kwe byagombaga gutera imbere muri icyo gihe. Ati kuba umunsi umwe yari kuzaba superstar byari bikiri kure. Ati nta muntu n'umwe washoboraga gutekereza icyo azakora mu minsi iri imbere. Muri Gicurasi umwaka w'2016 Gert Larsen yirukanywe nk'umutoza wa AS Brain, naho Bernstein agirwa umuyobozi w'agateganyo. Maze amaze kubona impano ya Erling Braut Haaland nubwo yari akiri muto, Bernstein yahaye Erling Braut Haaland yamuhaye amahirwe nubwo yari agifite imyaka 15 gusa. Nyuma yo kohereza Erling Braut Haaland ahitwa Wings, Bernstein yamushyize muri projet ze. Nyuma y'imikino mike yatsinze ibitego byinshi muri shampiyona ye. Ibrahim Erling Braut Haaland yahawe igeragezwa na Hoffenheim mbere yo kwimukira ahitwa Mold. Erling Braut Haaland ubwo nibwo yaje guhura na Ole Gunnar Solskjaer wari inshuti cyane ya se. Bernstein ntabwo yatunguwe no kwimurwa kuko Erling Braut Haaland yari yaje kuri radar y'amakipe menshi. Icyo gihe kandi Erling Braut Haaland yari agifite imyaka 15 gusa akina muri Mold.
Erling Braut Haaland yashoboraga kwinjira mu makipe ya mbere vuba kandi bigatuma iterambere rye ryiyongera. Aba scout mu ikipe y'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga batangiye gushaka Erling Braut Haaland ubwo yakinaga imikino ya mbere muri Norvège under 15. Kuva muri iyi myaka aba scout batangiye gushishikazwa cyane n'impano ya Erling Braut Haaland kuko yanatsinze igitego muri jezi ya igihugu cya Norvège. Bernstein yakomeje agira ati ntabwo yitaye kuba mureba, ntabwo yitaye kuba yarakinnye n'inshuti ze gusa cyangwa mu ikipe y'igihugu. Ntiyigeze agira ubwoba, yahoraga yubaha kandi abamurwanyaga, gusa ntiyigeze yita ku baribo. Ati kwimukira Molde ntago byari ikibazo kinini, byari inzira isanzwe. Hare yizera ko imici idatinya ariyo yafashije Erling Braut Haaland gutera imbere. Ati nta kintu na kimwe atinya, yakunze kwitoza wenyine akiri umwana, akora imyitozo inshuro nyinshi kuko buri gihe yahoraga afite intego ikomeye yo kugera ku isonga. Ati ni umuntu utarigeze asunikwa n'abatoza be cyangwa abantu bamukikije, yahoraga azi yuko azaba umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga. Erling Braut Haaland yarangije shampiyona ye ya mbere Molde n'ibitego bine mu marushanwa yose, ariko asenya iyo mibare yose muri sezo yakurikiyeho ubwo yatsindaga ibitego bine mu mukino umwe yakinnye n'abayobozi ba shampiyona Brown. Bernstein agira ati ku nshuro ya mbere imbaga y'abantu benshi bamenye ko ari umuhungu udasanzwe mu mukino yakinnye na Bandbergen yari hejuru cyane icyo gihe. Haaland niwe watsinze ibitego bine byose byabonetse muri uwo mukino, byabaye bine ku busa. Nubwo yari afite imyaka 17 gusa, nyuma y'umwaka umwe yimukiye Salzburg, yarangije shampiyona 2018 n'ibitego 12 mu mikino 25 ya Eliteserien. Ibi byamugejeje ku makipe menshi. Leeds yatanze igitekerezo kuri uyu rutahizamu wari umaze imyaka 18 y'amavuko. Yaje gutangajwa mu mushinga wabereye i Red Bull Salzburg, maze yimukira mu ikipe ya Bundesliga yo muri Autriche muri Mutarama umwaka wa 2019. Salzburg yari imaze imyaka myinshi ishaka Erling Braut Haaland. Nyuma yo kuba ingimbi, umuyobozi wa siporo Christoph Friendly yatangaje ko bamurebye inshuro nyinshi kugira ngo bamenye byinshi kuri uyu rutahizamu wari uri mukora ibidasanzwe muri icyo gihe. Friendly yabwiye ikinyamakuru Gorati. Twakurikiranye Erling Haaland kuva mu mwaka 2016 kuva yakina mu ikipe y'igihugu ya Norvège yabatarengeje imyaka 16. Ati twamurebye imbona nk'ubone tunasesengura amashusho yatabarika. Ati muri kiriya gihe yari mu cyiciro cy'iterambere ryinshi, bityo akurura abantu, gusa no kumureba mu kibuga byari byiza. Imbaraga ze hamwe n'icyifuzo cye kidasubirwaho cyo gutsinda ibitego muri buri mukino byari bishimishije cyane. Ati kandi afite imbaraga nyinshi hanze y'ikibuga. Erling Braut Haaland yinjiye buhoro buhoro mu ikipe ya Salzburg, aho Monaes Badabul yari rutahizamu wabo muri shampiyona 2018-2019. Erling Braut Haaland yakinnye imikino 5 gusa kuva muri Mutarama kugera Gicurasi muri Red Bull, aho hari mbere yo kujya mu gikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 20 cyabereye muri Pologne. Aho ni naho yaje gukorera amateka ubwo yatsindaga ibitego 9 ubwo Norvège yari yakinnye na Honduras ikayitsinda ibitego 12 muri ibyo 12 9 byari ibya Erling Braut Haaland. Ni nawe kandi waje gutsinda ibitego byinshi muri iri rushanwa. Ngayo rero amateka y'ibanze ya Erling Braut Haaland ukomeje gukora ibidasanzwe. Abenshi bari kumwita Alien ikivejuru kubera ibyo akomeje gukora. Tugushimire wowe twabanye muri iki cyegeranyo. Njyewe nitwa Kalisa Furaha, kanda subscribe kuri channel. Ciao, ciao.